ndabasohoje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bakunzi banjye mwese, aho muherereye, mwe munkurikirana, mwe munkunda. Nanjye ndabakunda cyane kandi mbikuye ku mutima. Hanyuma mwe bashyashya kwica na Birakoreka, murakaza neza. Hari ukuntu ubu bizi neza yuko wenda n'urugero abantu mubana cyangwa se imiryango yawe itakwishimira, nk'uko kutakwishimira ukabuzi yuko hari abahora bafite ibyo bagukoraho kugira ngo ibyo ukora ho kugira iterambere ubibonamo, mbese kugira ngo ujye utega zivamo igihe cyose, ukaba ubizi neza ubifiteho amakuru. Hari igihe aba ari umunyamuryango wawe, umunyine nka mwene wanyu, akavuga atumva ngiye kumuhagurukira. Ibi ni ibintu muzi, ushobora kubimenya wagiye gusenga, ushobora kubibona mu nzozi usanzwe ugira amayerekwa, kandi izo nzozi zigasohora ukabibona cyangwa se ukabimenya mu bundi buryo. Aha ngaha wihangana n'umuntu ngo ni uko akwanga cyangwa se afite ibintu bibakwifuriza, mureke. Nyine ubwo bumenyi bwe niho buba bumwerekeza. Weho rero ukora nk'ibyo agukorera cyangwa se ngo nawe uzagire undi ubikorera. Oya, aha ngaha ufata ibibabi by'umushengesha. Ibi ngibi bikorwa nibura iminsi 21. Ibibabi by'umushengesha niwo fedororiye mu Gifaransa, niwo bay leaves mu Cyongereza. Ni ibibabi mba ndi kuvuga, ntabwo ari igiti cy'umushengesha, kuko nibyo dukeneye, ntabwo dukeneye igiti. Ibi bibabi rero nk'uko nabibabwiye, cyaba cyumye cyaba ari kibisi, nta kibazo, uragifata niutagira icyo wandikaho ukagishyira munsi y'umusego ari ikibabi kimwe. Isengesho usenga ugiye kuryama, ukabwira Imana uti, Imana ukumire imitongero, ibyo bantongera bibagarukire, ibyo banyohera, buri kimwe cyose umwanzi yicara nkorera, uhereye none n'iteka ryose bizamusubire. Ukajya kuryama cya kibabi ukakireka, ushobora kukireka iminsi 7, yashira ukagihindura ugashyiramo ikindi. Ubwo birumvikana ko bikorwa ibyumweru 3. Noneho mu gitondo ubyutse ugakaraba amazi arimo umunyu wo mu nyanja, n'ibi bibabi by'umushengesha ari byo wabonye, ubitogosanya byombi mu mazi. Tuvuge niba ari muri litiro, ushyiramo nk'utubuye nka 7 tw'umunyu wo mu nyanja, niba ari dutoya ntabwo umunyu mwinshi ari mwiza, none ugashyiramo nk'ibibabi 7 by'umushengesha. Mujye mushaka, uraboneka abafite ifu niyo mwakoresha. Ariko niba wizeye ko wenda atari abantu bavangira, kuko ibintu by'amafu bakunze kubivangira iyo ubiguriye ahantu utizeye neza, hanyuma iyi mvange ukayikaraba mu gitondo ubyutse, nijoro ubwo n'umunsi wa 2 nabwo ukaza kuyikaraba. Ibi ngibi ukabyikurikiranya iminsi 7, ni ukuvuga ngo iyi mvange ikarabaho nijoro ugiye kuryama na mu gitondo ubyutse ugiye muri gahunda zawe. Uko babigenza rero, urakaraba bisanzwe, nyine uko dusanzwe dukaraba naga n'isabune byose ukarangiza, noneho aya mazi arimo ibi byombi urayayungurura neza mu kayunguruzo k'icyayi. Impamvu nababwiye ibi babi ni uko ari byo bidashobora kwanduza umuntu, ni ukuvuga ngo uriya wifu ushobora kuyungurura noneho akagira utuntu dusigara mu mazi wenda bikaza kukujyaho. Hanyuma rero iyo ari ibi babi biroroha cyane, wamara kuyayungurura ukayisukaho ariko wikuraho ibyo byose. Karaba ibyo bitongerana, ukaraba ibyo bihuherana, ukaraba iyo myanda yose ikuriho, iyo myanda yose bagushyiraho uyimenaho nyine nk'uko nabibabwiye, warangije gukaraba bisanzwe. Aya ngaya ntabwo ari ngombwa gukoresha isabune cyangwa se gukoresha ga usanzwe gukoresha. Nshuti, umwanzi arakora iyo bwabaga,
ariko ntashobora gukora kugera ku cyo yashakaga kugukorera kubera Imana. Mwakuze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, sharing no kubandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.